Umunsi umwe njya nibaza ikibazo, ubu koko imirimo ntizakwica? Ubundi kera ngewe nibuka neza, mutwigisha, mudutoza, mwajyaga mutubwira ko abana ari amaboko. None ko mbona abasaza n'abakecuru ari mwe mwabaye amaboko, bizarangira bite? Ese abana muri mbese ko biteretse? Tureke no kwitereka. Tureke n'ibyo byo kwitereka. Buriya iyo uko ugenda ukura, nawe ubwawe iyo wicaye ukurizamo n'imitsi. Ariko iyo ugenda ukora uturimo n'imitsi nyine birambukirana. Aha, nibyo, ahubwo nibyo. Ubu ngubu twabyita nka siporo z'abakuze. Ahubwo nibyo cyane. Ntabwo nakwicara. Buriya ahubwo icyo mbibonyemo, natwe tuzajya tuza tukuba iruhande, sibyo byiza? Woza akarahuri, noza agakombe, uhanagura agatasi, mpanagura agasahani, ku buryo nyine ibintu uticwa n'irungu mbese. Ahubwo kunganiza, ntabwo natuma mujya mu gikoni. Oya, nta Hari nta imirimo y'abana b'abahungu, imirimo y'abakobwa. Ariko Nta muhungu buriya rero wagiye mu mama, gikoni. buriya hari ikindi kiyongeraho. Urabona ibihe byarahindutse. Nanone. Natwe abana b'ubu ngubu bo muri ibi bihe, hari ikintu tuba tubifuzaho. Buriya nk'iyo tubabonye hahandi muri salo twicaye turi kureba amateleviziyo, twashyizemo ibintu bigiye bitandukanye, uzi ko tutatinyuka gushyiramo ibintu bibi muhari? Yego cyane, gusa washyira uri kumwe n'umubyeyi. Aho Ubundi rero ibyo bibi muba mubirebera iki ko ari Ibyo bibi bibi? Nyine urumva. Murabizi ko ari bibi kandi mukabireba. Muba mubirebera icyo ari bibi? Mwagiye mubyihorera, mukareba ibyiza ko bihari byubaka, ibibi mukabyihorera. Gakondo yacu se yatwemerera? Buriya Buriya turemanywe ikintu cyitwa icyiza n'ikibi. Hari ukuntu rero twebwe abatoya amaraso ashyuha, ikibi kikadutwara kuruta icyiza. Buriya Imana yaduhaye ubwenge ngo tumenye ikibi n'ikiza. Niba ikintu bamaze kucyita ikibi, ni ikibi nyine. Gukora ikintu kibi ubizi ko ari ikibi ni amakosa. Ni amakosa, ariko nyine nk'ubu ubwenge mba nungutse ntabwo nabwungukana, ariko naje kukureba, eh? Niyo mpamvu utagera ibwami bavugaga ngo ahishwa byinshi. Ariko buriya n'ikindi nakongeraho, ngewe kuva nagera muri uru rugo n'abavandimwe banjye. Chéri, rega buriya hari ikintu ntageze, hari ikintu nakubwiye kandi maranye neza. Kijyanye n'ibyo, ariko jya umbwira, ntukamishe. Ubu se kuki ubimaranye iminsi ntumbwire? Nanga kongera ama stress kuko nayo wowe ufite aba ahagije. Stress buriya rero n'izawe niyo zitaza n'undi simbura stress. Ahubwo wowe izawe iyo zijemo numva zije kunduhura, kuko zo ziranyorohereza kuzikemura. Mu minsi ishize naje iwanyu mvugana nabi na Jolly, numva nyine naraje kwa kundi n'ubundi nsanzwe nisanzura, musanga mu gikoni ari gukora amasuku, ndamuganiriza, atangira kumbaza nyine, atangira kumbwira ngo ntabwo agishaka kumbona mu maso iki. Yego, ngo kubera ko ngo yambwiye ngo ibintu byawe ngo sinabyumva, ngo ni gute uri kumwe ngo n'umuntu wishe papa we. Nyine azana ibigambo nk'ibyo ngibyo. Ewana, nanjye kamera birabyutse bitewe n'ukuntu nzi ukuntu ibintu bimeze. Ntumbwire ko mwatinyutse gushwanira mu rugo. Nyine Base umva mama jyewe, yarakubonye? Wapi, nta muntu n'umwe wari uhari. Ewana, arangije arambwira ngo sohoka, ngo ntabwo nshaka ngo kongera ngo kubona ngo muri iyi nzu. Ego, aranshitinga, ambwira nabi. Niyo mpamvu rego ubona nyine ntakiza mu rugo. Ntabwo uriya mushiki wawe ashobotse. Mana, sinzi ukuntu ibintu bimeze. Baby, ndakumva, ariko ngira wicare utekereze neza impamvu ibi byose birimo kuba, ukabona sincika intege zo kubona nagukunda. Icya mbere, iyo umuntu ari mukuri, of course agomba kurengana, agomba kunyura mu bintu bikomeye byinshi bitandukanye, ariko iyo umutima utagucira urubanza, nta kintu na kimwe cyatuma ucika intege mu buzima busanzwe mu byo urimo. So ntukangwe nuko yakubwiye nabi, ahubwo uzakangwe no kumva ko ntakigukunda kubera guciye mu rugo. Uriya ni umwana, ntabwo ari umubyeyi, uriya ntabwo ari nyir'urugo. Ariko ndaza kudealinga nawe. Kandi babe, ikibazo cyawe ni icyo ngicyo, ikibazo Bebe, cyawe ni icyo ngicyo. Iri Wirirwa uvuga sezerano nahaye Imana ndetse n'umutima wanjye. Ibyo bintu rero wirengagiza ni nabyo bintu bituma birirwa babona uri umwicanyi, warishe papa wabo. Kubera iki? Kubera umutima mwiza ugira no kwirengagiza no kugira nyine ibintu nyine koroshya ibintu, nicyo Bebe. kintu kikwica. Nkubwire ikintu kimwe: isezerano nahaye Imana n'umutima wanjye, kuri wowe nzemera nitwe umwicanyi bya nyabyo. Bebe, oya rwose, biriya bintu ugenda ushaka kubenda, ese undi wave muri ruriya rugo. Bebe, Si bariya ubu bantu amafaranga yose warayikoresheje, urayamara ku buryo utabona na geto y'100,000 basi wabamo, ushaka ukuntu nyine wandurenga biriya bibazo byose, ariko utanataha muri bariya bantu. Ibaze gutaha mu rugo udafitemo umuntu n'uyu n'umwe mwanakicana cyangwa se mwanasangira. Uzi ikintu se kinanangaza? Ni uko bandwanya kuriya biyibagije ko babayeho kubera imbaraga zanjye nkoresha. Nicyo kibazo nyine, ninjije, bafite ubujiji Noneho bwinshi mu mutwe jyewe wabo. Jyewe nishimira ko batera imbere cyangwa babaho kubera njye. Niyo mpamvu nanjye ntabasiga. Nose ni ukuvuga ko Ese nabuze aho undi kuba? wabisize ukaza tukigendera? Bi, njye mfite Bigakubitika. ubumuntu, ntabwo ndi nkabo. Ubwo bumuntu bwawe nibwo Data buzagukora. yarambwiye ati: "Mwana wanjye, ni wowe muhungu mbyaye muri abana babiri, ariko niyo nasaza uzasigare mu cyimbo cyanjye, ntuzatererane umuryango." Uzi ko mbona nawe Bitabaye ibyo, uzabikurikira. bitabaye ibyo, Bitewe na harassment birirwa bagushyiraho niki, waba ari abantu ukuntu bameze. Ibaze kubana n'abantu barenga babiri mu nzu, nta n'umwe uri kuri side yawe, nta n'umwe mujya musangira, nta n'umwe mwumvikana ubundi uba ubona bariya batafata n'uburezi bakakurangiza. Ntabwo babikinisha. Yego, sawa. Gusa icyo bakora cyose, Ntabwo babikinisha. Ikibazo cyawe ugira imyumvire ugira muri wowe nitagukize izakwicisha. Baby, Kubera igomba yuko kunkiza. ugira ubumuntu bwinshi, ugira nyine impuhwe nyinshi, uba wumva yuko n'umuntu ukwanga nyine uba wumva ari ibyaho ngaho bitavamo ikindi kintu. Wakangutse bebe, wakangutse, ubundi bavuye muri ruriya rugo bakabanza bagakubitika, bakamenya umumaro wawe, ko byibura uramutse uhavuye bakarwana no gushaka ukuntu bishyura iriya nzu n'ibiki byose, sibyo? Aribwo bamenya agaciro kawe. Ubu se ko musigayemo miliyoni 20, sibyo? Uramutse ugiye barwana no gushaka ukuntu bakishyuye amafaranga ngo bave mu bibazo barimo, cyangwa ahubwo n'iriya nzu bayiteza. Baby, baranyanga ariko mfite ubumuntu. Iriya nzu Gusa icyo nzi bayiteza, neza cyo, bakagenda gukodesha. Urumva, gukodesha bikababana ibibazo, nibwo bamenya agaciro kawe. Bebe, reka nkubwire ikintu kimwe: yego ntibanyishimiye, ariko ngenda bakunda. Ariya ni amaraso ya data. Ngomba kurinda isezerano data yampaye. Oya, bashobora kuba Ikindi, nzi barakuroze. neza ko nzabicamo kubera ko ngufite wowe n'Imana yanjye, nimwe nshuti nsigaranye. Se bebe, ubu ngubu kuko mbabarira umbwire, ibyo bintu bizampa amahoro? Ya. Ibyo ntabwo byampa amahoro rwose. Bizakwima amahoro yo mu mutima by'igihe gito, ariko nzi neza ko bizagera igihe Ese bigakemuka. wavuye tugashaka basi ahantu tukwigira? Baby, wicika intege, ibintu birangiye. Buriya umuntu ari mu bibazo aba arimo gutegurirwa ibyishimo by'igihe kirekire. Wicika intege. Okay. Babe, I promise, ntabwo nzigera nkutererana. Ibibazo byose wanyuramo nzaba ndi kumwe nawe. Noneho ngiye ikintu kinangaza, iyo utangiye kuntera impuhwe nibwo Mbese nibwo reka ntangira kubona. Ntabwo nkunda ibintu bikubangamira. Urumva Baby, numva ndi mu isi, njye ndi ku isi, ngomba kubangamirwa? Oya. Ngomba guhura n'ibintu Ugomba guhindura urwo rurimi. Mu cyimbo cyo kubangamirwa, ugomba kwishimirwa. Basi promise me ko utazansiga. No, ntabwo byaba. Kuri iyi si niwe muntu usigaranye w'inshuti nyumva. Undi muntu nyumva ntabwo aba ku isi, aba muri twe no mu ijoro, ariyo Mana. Basi ndagukunda. Nanjye ndagukunda bebe. Thank you. N'abavandimwe banjye, mwadufashe neza, mwatwitayeho neza. Muri abana banjye se. Ntabwo turi gushimira gusa, ahubwo twaranyuzwe. Ni ukuri, ni byiza. Niyo mpamvu ngewe ukuntu mba niyumva. Ukuntu mba numva nifata, ukuntu mba numva nakitwara, mba numva wowe no kwikandagiriza ikirenge ku bwawe mba numva bidakwiriye buriya. Wowe wakinkandagirira. Mba numva ibintu byose nagutwaza akaguru, nkagutwaza buri kimwe, nkagufasha. Hakuze uko ntari nzi ko ujya useta. Buriya. Ntari nzi ko ujya useta pe. Oya, twarakuze, tugenda twiga byinshi. So, ariko nyine ubwo icyo mba nshatse kuvuga, igihe cyose ukeneye ibintu by'ingufu, urabona ni amaboko muradufite. Yego. Niyo wakora kuri telefone ndi ku kazi, ntabwo banyima agahushya. Ntabwo Ni uhita. ukuza rutema ikirere, nirukanka nk'uri mu ndege, ubundi ibintu byose nkahita mbikora vuba vuba. Ariko nibyo ntugira ngo ubu ngubu nakenura ikintu kiremereye, mugane bikaba ngombwa ko njya kukizanira muhari. Ntabwo ari ngombwa. We niyo twaba tudahari waduhamagara. Ari nk'ukuntu abahungu gutya urungano tugira ngo tugiye kureba imipira, tugiye hehe na hehe, ariko aho twaba turi hose tuba turi hafi yo mu rugo, ntabwo aba ari kure. Yego. Oya, ntabwo nanjye nakwihereza ikiremereye kandi muhari. Kandi kuba muri aha ngaha, muri abana banjye, mbakunda nk'abana banjye rwose. Nzababera umubyeyi, namwe muzakomeze mumbera abana. Yego, tuzabane neza. Shitani dore igira kwinshi igatera. Mujye mujya kuryama munasenge, mu gitondo mubyuke musenge, mwiragize Imana. Imana erega niyo mugenga wa byose. Naho nimubiyongoye, mugatera iyo, mukagendera mu biguruka biri hanze aha, niho handi muzasanga muyobowe n'amarangamutima yanyu. Ariko iyo ibintu byose wabishyizemo Imana, ni Imana iraza nyine mu bintu watekereje, ikabana nawe, ikakurinda ibibi, ugakora ibyiza by'Imana ishaka. Mukirinda guhemuka, mukirinda uburara, dore mukirinda ibitabi biri hanze aha ngaha, mukirinda amayoga, Byishe mukagendera ku benshi pe. Mukagendera ku murongo nyine mwiza, namwe ejo mukazavamo abagabo babereye u Rwanda cyangwa babereye ingo zanyu. Ese mami, nanjye ubwo ko mba nibaza ubu nzaba umugabo, eh? Uzaba umugabo. Nanjye ngira abana bakure Ugire bakure. urugo. Ugire urugo, ugire aho kwita papa. Yego, ugire inshingano nk'umubyeyi. Sha, Imana irarenze. Imana. Imana irarenze. Dore hari umugabo w'iwacu wigeze kugira gutya, atwaye igare, yarimo gucuncumuka ahantu hamanuka cyane, arangije ageze mu ikorosi ararikata, riba riramurengeje, atera icy'imbere, agwa yicaye. Yirebye abona ni ahantu yakomeretse, abona wese ni muzima, nta kibazo. Arangije aravuga ngo Imana ni igikenya. Nuko yatinze mu gacupa, bigenze bite? Mana we, inkuru ni mbi kabisa. Sorry. Bibaje. Simba. Meze neza. Meze neza. Ntuzi ko umuntu udatuje biteye? Ntabwo ntuje. Nyine habaye iki mbwira? Wamekinze ashobora ko nta muntu wagukurikiye. Chéri, umva tugende, n'aya mazi arimo kumeneka ahangaha, ndumva nyafitiye ubwoba. Sindamenya ikintu gituma umera gutya. Habaye iki? Akushe, mbabare mbwisukure. Wamekinze ashobora ko nta muntu wakubonye. Nta muntu uhari, tuza umbwira ikibazo ufite. Chéri, njyewe nkunda. Baby, ni iki? Tugende hariya, njye kukubwirira hariya, sibyo? Basi tuza, sibyo? Oya, ntabwo Icyo ari cyo ntuje, cyose. ntabwo ntuje habe na gato. Okay, ubu none ngaha turahagarara. Baby, come on, come on, mbwira. No, Ni iki? baby, no. Nzakubwira. Utuze, ushyire umutima hamwe, ubu ngubu namaze kumenya ukuri. Ukuri kujyanye n'iki? Ndabizi neza ko atari wowe wishe papa wawe. Amakuru nubwo ntarayafata neza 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 nk'uko bikwiye, ariko byibura hari ikimenyetso cyamaze kunyereka yuko urarengana. Tony, urarengana. None se baby? Tony, urarengana. I know, I know, I Urarengana. know, ariko Urarengana. ariko Kandi tuza. reka nkubwire, nyuma y'uku kurengana. Baby, tuza, tuza, tuza. I know, ndabizi ko ndengana, ariko se ubundi wewe wari warabyemeye? Nyine urumva ndi umuntu. Nyine nshobora, nyine ntabwo nabyemeye, ariko nyine bitewe n'ukuntu washinjwaga nyine n'abavandimwe, hari igihe nyine kazagamo kakanyisokamo, Bebe, ubundi kakavamo ibaze noneho ko ari we muntu nari nzi ko nsigaranye ushyigikiye, kumbe nawe wari warantereranye. Oya, ntabwo nagute akose bebe, nawe nagutereranye nkaba naragusuye ziriya nshuro zose, ese sinari kuba naracitse intege narakuretse? It's okay. None se ayo makuru wayakuye he? None wabyemejwe n'iki? Hari umutipe witwa Ozire w'inzobe, si umuzi? Uramuzi? Ntabwo umuzi? Uzire ndamuzi. Umutipe uburyo yamayemo amakuru, ntabwo yamenshanarinze izina ngo ambwire ngo ngaba n'aba n'aba, ngo uyu n'uyu n'uyu, ngo bimeze gutya na gutya, ariko uburyo yabimbwiyemo, bebe, umuntu ufite uruvugiro. Ese Uzire muziranye he? Bebe, nyine Ozire ukuntu tuziranye, okay, ntabwo tuziranye biri in deep, ariko najyaga nza nkamusanga kuri gate, nkaza nkamusanga kuri gate. Ni ubwo buryo rero nyine tukavugana bisanzwe, nkikomereza nibyo. Okay, ngibyo. Bebe, tuza. I promise ko ntigeze nkubeshya, sibyo? Icyo ari cyo cyose, icyo bakubwira icyo ari cyo cyose, menya ko nta kintu na kimwe nakoze. I know, namaze kubyizera, n'akantu ka doute nari mfite kashize. Ubwo chéri, reka mbwire, reka tuve hano hantu, dore n'ikirere kimaze kure, nagutegereje umwanya muremure, I sibyo? know. Ubuse turajya hehe none? Noneho reka nkwereke, taha mu rugo, sibyo? Ibindi bisigaye tubivugira kuri phone. Kuri telefone? Kuri phone. Uyiteho, sibyo? Of course. Take Sibyo? care. Wampamagara iki se? Ndagira ngo mubaze, chéri wanjye, umuhora iki? Muhora iki? Upfa iki na Queen? Ubwo se yakubwiye ko dupfa iki? Sese, kuri iyi nshuro ntabwo nkeneye ubugoryi n'ubuzongwe imbere yanjye. Umbaze icyo unsubize icyo nkubajije. Queen mupfa iki? Nyine we yakubwiye ko dupfa iki? Ubushize waraje udusanga hano muri salo, Waramutokinze, uraharasinga, sinakubwira, ndabimenya, ndakwihorera. Urongera uza kudusangana duhagaze hariya ahantu, uko witwaye urabyibuka. Kuri iyi nshuro araje umusohoye mu nzu nk'aho ari useless. Hari iwabo se? Ndagira ngo nkubaze, niba atari iwabo, washyize amatafari angahe kuri iyi nzu ku buryo wemerewe kwirukana umuntu kuri iyi? Nuko nawe ntazi ukuntu atekereza, ariko ikintu nashaka kumenyesha cyo nawe niwe mba mbikorera, mba mugirira neza. Ushaka kugira ngo se nawe uzamugirire nabi nkuko wagiriye nabi data? Ariko koko babivuze ukuri, urusha nyina w'umwana impuhwe aba ashaka kumurya. Yego. Ushatse kunsobanurira ko umufitiye impuhwe? None se data we niwe Umufitiye wanyerekaga ko impuhwe. umukunze? Reka nkubwire ikintu kimwe rero utakabuze. Data muramunziza nkatuza nkabihorera ibintu byose, sincira, simira, sinicara, simpagarara muri uru rugo, ndabihorera. Ariko ku mukunzi wanjye ndagira ngo nkumenyeshe yuko na gereza nayisubiramo. Ariko se disi, ko numva, ariko se byaje kugenda gute? Ko numva wasarishije, byagenze gute? Umukunzi se waramugoye mbimenye? Stop, stop! Iki? Stop! Iki nyine? Queen umwibagirwe nk'uko wibagiwe ibere ryanjye Umva rya nkubwire, mama. umva nkubwire. Niba ukunda amahoro. Wankora iki se? Nanjye urumva ushaka kunkurikiza tante se? Ibyo byo narabimenyereye. Nyine nibyo Uko ushaka. wambwira kose, ariko Queen ndakwiyamye. Umva. Ndakwiyamye. Nawe noneho rero niba ari ibyo. Kuri Queen. No mu rugo. Kuri Simushaka njyewe. Sibibaho. Kabiri kangahe uhitamo abashyitsi bo muri uru rugo? Uzamushakira aho muzajya. Kabiri kangahe uhitamo abashyitsi muri uru rugo? Njye nawe ninde mukuru? Ndavuga ukavuga. Hanyuma se nkavuga. Nese na wamfunze umunwa. Ndege kuvuga. Mama arakoshya bikande. Nta byo kunyoshya. Ahubwo reka nkubwire. Sibyo? Ujye ushaka aho muhurira, I don't care, ariko hano simamushaka. Mu gihe yanze kunyumva simamushaka, simbashaka no kumubona. Ariko arakumva. Noneho ndanabikubwiye nane ko mbikwerurire maso ku maso. Simukeneye. Nkumukeneye. Iwawe. Mu rugo. Iwanyu. Yego. Good enough uzikari iwanyu si iwawe. Mu gihe rero ari iwanyu atari iwawe, hemerewe kuza umushyitsi uwo ari we wese. Ntago mushaka. Queen yamumenye kubera nde? Si kubera njyewe. So ndi kugerageza buryo ki ngomba kumurinda kugira ngo nejo bundi nihagira n'ikimuba batazaza bakari nanjye baheraho. Sikusetsa simamushaka. Icyo cyo ugomba no kugishyira mu mutwe wawe. Reka nkubwize ukuri. Hari igihe umenya inshuti ikakurutira umuvandimwe. Yego. I'm sorry to say that. Ariko aho bigeze Queen arabaruta.